Muramwiboneye rero uwo ni Kazungu ubwo yagezwaga mu rukiko nanone muri rya kinamico cyakibuye basunitse Kazungu winjiye rwose amwenyura naseka rwose twongere tubisubireho twongere tubwire abanyarwanda ko je navuze nushake wite umwite Paul Kazungu aho kumwita Kazungu Dennis umwite Paul Kazungu kuko turabizi ibyo byose mubona ni ibinyoma ni dema ya Kagame iperereza icyuye basunika kugira ngo bikureho ibyaha kuko turabizi muri kiriya gihugu nta wundi muntu wica turamuzi ni Kagame nongere mbivuge mbisubireho ntabwo ngiye kuvuga ngo ni demaye cyangwa ninde nta wundi wica niba atanari we ufata imbunda cyangwa ngo akubite inyundo ariko niwe ubikuriye niwe ubyemera niwe ubitegeka aho igihugu umuturage aneka undi umuturanyi akaneka umuturanyi umwana akaneka ababyeyi ababyeyi bakaneka abana nta handi muri icyo gihugu ntabyo mubona ukuntu Kazungu yinjiye aseka abanyamakuru reka sinareba abanyarwanda sinangiye kwita ngo impumyi kwa kundi nyine usunika ikibuye abantu bakakirukaho ngo bari bagiye ngo kumusomera niba ya azaburana ari hanze cyangwa se afunze ariko nkuko mubizi uruki inkiko za Kagame zanze no kurekura prosesa bagene ngo aburana ari hanze atashobora gutoroka n'abandi bose turabizi ko nta muntu bajya babikorera kuze murambwira ngo Kazungu mwari mwiteze miki uretse guta igihe abo banyamakuru bose urabona ubu ngubu ibintu byose byahagaze mu Rwanda aho kuvuga ibibazo byugarije abanyarwanda ubu ni Kazungu nanye Paul Kazungu na Paul Kazungu rwose uwo muntu umwe urambwira ngo izo ntoki ureba zakwica abantu 14 kare ahubwo abo 14 ushatse wakuba n'inshuro 20 sinzi niba wa mugani warigeze nako mwibuka biriya nyine byabaye kuriya mukobwa w'ikibungo ndakeka za Gahini Kayonza whatever noneho aza kugira gutya ajya kuri social media Facebook ubwo abantu baje bagakomanga ku muryango wa nyina bagira ubwoba ati baba bashaka no kwivugana na mama hanyuma avuga abantu bagenda batoragura mu mihanda abantu bagenda baburirwa irengero bara mwanje bati rero ugomba kwivuguruza asohora indi video yo kwivuguruza yo kusaba imbabazi namwe mwibaze igihugu abantu baburirwa mirengero bikaba rimwe bikaba kabiri igihugu umuntu wa mugani kugira ngo ni nkurushinge n'urushinge utaye mu byatsi ushobora kurubona ako nawe wibaze mu Rwanda ngo umuntu arabuze neza neza ntarengero rye nta nubwo wenda bavuze ngo nyuma y'iminsi ngahe batoraguye umurambo gusa uri abo bantu bajya hehe ni ukuvuga rero abo bantu bose baburirwa irengero nushaka kubashyire kuri Paul Kazungu abo bantu bicwa bagatoragurwa hirya na hino ushaka kubashyire kuri Paul Kazungu kuko umuntu wenyine ufite uburenganzira bwo kwica nta wundi ni Paul Kazungu kuko na Rwigara sina Paul biciye mu maso y'umugore we n'umwana we wamwishe
nta nubwo bigeze nibura uyu Paul Kazungu we bamwerekanye da ariko kubera ko bafatanwe igihanga ariko wagonze Rwigara sina Paul bamukubise inyundo akamurangiza ubu ntushobora kumubona byararangiye ese bibwira ko abanyarwanda ari ibicucu batabona ko ubu bwicanyi bukabije ariyo nge mvuga ni ejo twabashyiriyeho kara ka video ka Jean Paul turayishimye avuga ati umunsi Kagame ibintu bya intambara yageze mu Rwanda nta nubwo azamara kabiri ibyo bizahita birangira kibyo rero ibyo mu Rwanda nkuko nabibabwiye ubu inkuru yose abanyamakuru abanyarwanda batazi uko ibihuye Kagame n'agatsiko basunika babigenza ubu bari kwirika inyuma ya Kazungu mwabonye Kazungu yinjira yemye yisekera kuko iranse kukura guseka niyo hawa ya ni message yoherereje abantu ngiye niko mbibona ati rwose ibi ngibi muri kubona ya nimushake mu bibazo undi birababaje bibera muri kiriya gihugu birababaje biteye agahinda ariko urebye iyo bigana reka mvuge ko iherezo ryabyo riri hafi kandi baba Paul Kazungu bazabibazwa Kagame kwibeshya ngo azabeshya abantu buziraherezo nashake amenye ko ababeshya harimo bakeya bemera ko ari Paul Kazungu wabikoze ariko abenshi turabizi nongere mbisubiremo umuntu umwe ufite uburenganzira bwo kwica hari abamwita serial killer mu Cyongereza Paul Kagame amaraso wamenye amaraso ukomeje kumena umenye ko azaguhagama nubwo wibwira ko ejo bundi uzongera ukiyamamaza waba uri utakiri kuri iyi si izina ryawe izabazwa ibyaya maraso wamenye wirirwa umena wumva kudashobora guhagarika ugaha abanyarwanda mahoro ukareka kumena amaraso y'inzira karengana wa mugani rwabujindiri runwa amaraso ntiruhage ngabo bakizito mihigo urabishe babahati urabishe n'abandi benshi benshi umuntu atabara ngo arangize ongeraho nubwo ari umubare batubwiye abana b'inzira karanga n'abakobwa 14 n'uwo musore reka uvongere kuri iyo list ariko unazirikana ko atari bari ya 14 bonyine nushaka kukube n'umubare ushaka wakuba n'inshuro 10 wakuba n'inshuro 20 bikaguha umubare wabo baburi burengero cyangwa ni benshi nako nta wabara birababaje ariko nagira ngo nsoreze hano mbifurize umunsi mwiza rw'igitondo kizi ubwo naho butambira amahoro y'Imana.